bamwe mu bakinnyi babiri harimo umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport ni Mbogo Ali ndetse na Habimana Hussein bakunze gutazira eto aba bagabo nyuma kurara basakuriza abaturage rwose barimo bafata agahiye bamaze gutabwa muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano muri ibi bihe turimo byaguma mu rugo umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda SP Kabera Bosco yabibye iki kinyamakuru ku murongo wa telefone ati nibyo aba bahungu barimo bakezweho rero guteza umutekano muke ndetse no kunywa inzoga muri ibi bihe Rwanda rukomeje gusaba abanyarwanda n'abatura Rwanda muri rusange gukomeza kwirinda gukora ingendo zitari ngombwa arimo no gusurana bya hato na hato baba basanze ari abantu batanu mu nzu gusa amakuru yaje gusohoka nyuma nuko aba bagabo nyuma yo kwisobanura baje kuba barekurwa ndetse iki kinyamakuru kikaba kivuga ko kinasaba imbabazi kikanisegura ku babonye muri iyi nkuru yari yasohotse mbere ahanditse Serumogo Ali atari we ahubwo bamwitiranyije na Mbogo Ali Kiyovu Sport yari yanyomoje aya makuru iti kapiteni wacu Serumogo Ali yiteguye igisibo ameze neza ayo makuru ntago ariyo rwose basubize aho babikuye uyu mugabo abana n'umuryango we abana n'umugore n'abana n'umwisilamu ufite disipurine itamwemerera kujya muri ibyo iki kinyamakuru kivugurure gusa byaje kuba amahire baza kumenya ko atari Mbogo Ali anako atari Serumogo Ali ahubwo umuvandimwe Mbogo Ali ariwe bafashe basi namwe abantu mwe aranacanganye Serumogo Ali kapiteni w'ikipe ya Kiyovu Sport si we wafashwe ahubwo bafashe uwo bita Mbogo Ali byumvikane neza ngayo nguko rero amwe mu yavugwa mu Rwanda bamwe baratabaza abandi bari kuyanywera nyine ubuzima ni gutyo ni gatebe gatoki